Komeza utwibwirire wa mwana we ukomoka mu FPR Inkotanyi we, wiyiziye kuba umuruda n'abandi bose mwamaze kugera kuri 4 miliyoni mwiyizira muri ruda. Ijambo ni iryanyu. Igikomando, special force zose, ubukoryo bize bakabukura, ariko nta pana kurekura. No gutera icyuma ntiyabikora. Nabyo ntiyabikora, nta kurekura isasu, nta bayoneti n'imigeri myinshi. Ariko Niyo ntabwo mpamvu. Hari imigeri atagukubita, azi ko aho gukubise ugapfa. Cyahita kibasakisakirire bikomeye cyane. Iby'aba bantu babafite ni uko uwitwa Ntivuguruzwa bamwiciye igikundi, bamuvuga ko yishwe n'abasirikare babiri bari kuri patrouille. Abo babafunze burundu. Burundu. Kuko Sorwathe ntiyuzuye, na gereza ya Kibungo ntiyuzuye, n'izindi mu gihugu hose. Itegeko ryo kurasa mu gihugu, abasirikare bose baba bazi ko ritangwa na Paul. Yavuze ati murasa nibwo abikora, ariko atavuze ati namunyuza ntiyakwicisha imbunda, ko avuga ati afande niba yabivuze mureka, ahubwo mwe muzane inshyi n'imigeri bimubone, mushyire hariya. Ariko nk'umusirikare duhuye, niyo namukubita urushyi namusaba imbabazi. Ntujya ubona ko abasirikare ari abana beza, baritonda, baritwararika, bafite Ni ukuri. Discipline mu gihugu. Ashobora kugukubita umugeri, ariko iyo abonye uri umuntu ucangamutse aba akubwira ati ibyo bintu ukoze ntuzabyongere. Ntuzabyongere. Cyangwa mukajya mu gipfunsi n'umugeri, ariko ntabwo avuga ngo imbunda. Icyo cyerekana ko yambaye kuvuga bayibafatiye, bari kuzerera mu mahanga, kurya birirwaga muri Amerika ibiki tukibabona. Bakatakata, bikatakatisha muri Rwanda Air hakamanukamo. Ngo za misiyo birirwaga babaha. Mukecuru yarambwira ati rero byivanze ibisambo yani ngo twirirwaga Afurika y'Epfo, amahugurwa, reka ta. Ibyo byose byarikubye. Mu Rwanda yajya. Rwanda Air nayo yabuze abakiriya imanukana nabo. Cyangwa za Paul kuko azi ubwenge ajya kuzicuruza zigakora nka private jets. Zikora ubutagisi yo mu bindi bihugu nko muri Kuko iyo abonye nanjye uri hano, Sudani y'Amajyepfo. Abwira abanyamahanga ati ndazifite zikodeshwa 9000 by'idolari ku isaha, 9 miliyoni ku isaha, mwe muzane ibidege ndabifite muri Rwanda yanjye hano, iyobowe n'umugore wa murumuna w'umugore wa Nyamvumba, Makoro Ivona. Makoro Ivona niwe ubiyoboye biriya by'ikibuga cy'indege Ariko byose. Kandi ni muto, yavutse ejo bundi. Ni gute twebwe urubyiruko bavuga ngo ntidukwiriye kujya mu myanya y'ubutegetsi, kandi koko nitunayirimo, kuko bazi ko twebwe nta hungeta tugira, kuko nta muntu dufitanye na Umwana wabo wo muri 93. Nizeka neza. Bati ntabwo twize amakaminuza, ntidukwiriye kujya muri iyo Utwo ni uduhezo nk'utwakumva kuri Vora. Impamvu ari uduhezo, Bo ubabaruye bose bari ku butegetsi, uhereye ku mukuru w'igihugu, bose bize kaminuza. Nta polisi yarayize. Umuhereyeho. Yarayize se? Icya kabiri, umuhereyeho, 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 ubona ari umukirisitu. Ese ikindi, iby'ubukristo byaravuze ko Imana bayirasimburana, ibyo ntibitwe, kuko yarabivuze ngo Bizimana ntitukimwita Bizimana, yitwa Bizi Inkotanyi, kuko yavuze ko Bizi Inkotanyi, niba mumwita Bizimana musigaye mumwita Bizi Inkotanyi. Yarashidi Hakuzimana niba yabivuze ngo yitwa Bizi Inkotanyi. Ese niba yaravuze ngo inkotanyi zigomba gushimwa mbere y'Imana, icyo atababwiye ni iki? Ngo ubwo bizwi Inkotanyi. Imana rero nawe urabona ko nta mwanya ufite mu Rwanda wigiye. Ariko Imana nta mwanya afite, kuko na Padiri Karidinali Kambanda baravuze ngo iki. Icya kabiri, umuhereyeho, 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 ubona ari umukirisitu. Ese ikindi, iby'ubukristo byaravuze ko Imana bayirasimburana, ibyo ntibitwe, kuko yarabivuze ngo Bizimana ntitukimwita Bizimana, yitwa Bizi Inkotanyi, kuko yavuze ko Bizi Inkotanyi, niba mumwita Bizimana musigaye mumwita Bizi Inkotanyi. Yarashidi Hakuzimana niba yabivuze ngo yitwa Bizi Inkotanyi. Ese niba yaravuze ngo inkotanyi zigomba gushimwa mbere y'Imana, icyo atababwiye ni iki? Ngo ubwo bizwi Inkotanyi. Imana rero nawe urabona ko nta mwanya ufite mu Rwanda wigiye. Ariko Imana nta mwanya afite, kuko na Padiri Karidinali Kambanda baravuze ngo iki, ngo ukuntu Satani yicajwe ahera, bavuga ngo ni umukada wa FPR ukaze. Bamuzengereza, bamuserereza, cyangwa nibyo n'iby'ukuri? Aya nibyo. Nibyo. Iyi mikoro ya Paul ntiyarahari se? Paul bati ni umuntu wacu umukobwa fera, ariko wowe wajya mu mwanya ubutegetsi ukomeye, kwiza ukogera nta hantu FPR ikuzi. Ntibikunda. Ubucuruzi, Christo Vinci irahari, amaduka, Christo Vinci. Ariko wambwira umuntu wakemerera muri iki gihugu utari umu FPR bibaho? Ubu umwanya mwiza wubona FPR itegereje ibintu. Witwa Minyoni, Minyoni uramuzi n'inzobe. Ubonye wa muhungu ukuntu yaguciye akagusuhuza? Bose. Buriya Baciye. Twaraganiriye nawe. Usanga ari yarabaye umurudarabwenge. Udarabwenge. Mbere ajya mu rugo. Yayigeze zaza twakaze ntuko adutwira abo bicanyi. Ni abicanyi babiri. Ngo yabakunze kuko ariko mbere se baramuyobewe. Ndetse no kuvuga ngo yasanze Peteri inyoni se ndabizi, si ndabiyobewe. Karinganire se ahubwo ari cyangwa baramutwaye nabishaka. Ahantu. Bo ngo hari uburyo bashaka kuzana, buretse mbukubwira. Abe FPR Inkotanyi. Kuri telefone. Batorera kuri telefone. Ngo bashaka batorera kuri telefone. Bikagenda bite? Buri wese agafatiye, ntawe hari utagira ze. Buri wese agafatiye, kandi bikagaragaza niba batoye kabiri bikaba imfabusa, ariko batoye rimwe bikemerwa, hanyuma bakareba amakuru. Ubu se abantu bose niko bagira telefone mu Rwanda? Ntabwo ariko bose bazigira. Ubwo se icyo ntibakishe? Ubwo ubona bararebye kure bayoka? Abe FPR bareba kure koko. Icyo kirapfuye, n'iyo nzira ntabwo ariyo. None se niba- Satellite za ruda zirahari. Mbese nyakubahwa barashinda, Yago. Niba utemeye impapuro ngo bariba bajya kurara batora, kuko ngo bazana umubare w'impapuro zirengeje uw'abaturage. Ibyo turabizi, 2003 twagera mu barabivuze ngo iby'uko birirwaga bakubita ba makojoka ibiboko 130, ngo nuko ngo bajye kwamamaza twagira mu ngo babafotora. Ibyo birazwi ko aribyo byakoresheje. 2010 irasubira, 2017. Njyewe nakubwiye ko n'urupapuro rw'itora nari nzi uko rusa na mbere yuko ngerayo, kuko njye bari babinyeretse. Baruzanye iwanyu mu rugo. Kubera uri umwana wa FPR Inkotanyi. Kuko barunyeretse igikumwe aho cyari kiri, niho nagishyize, kuko n'ubundi niho cyagombaga kujya, kuko utakihashyize Bagira satellite se zibibona? Ugomba kumenya. Uwukuri. Ahubwo vuga, ahubwo iyo ngingo uzamuye, uwukuri yari atarabona, kuko nijye bahombye iyo ngaragara 2017. Iyo wari urimo rero. Ni nijye wari urimo bari. Maze bafate Mpayimana bahaye akazi muri Minubumwe, bafate Green Party bagize umudepite. Ntawe abaturage bafitiye icyizere muri abo Ninde bose. se? Ntawe. Ninde? Icyizere kiri muri ruda noneho cyose. Ntawe, ntiwari urimo. Ntaganda ntawari urimo. Ingabire ntawari urimo. Nuza Thomas bari bamukumiriye Nairobi muri Nahimana barabizi ko SN Buruseli, SN Brussels, ya ndege, ya kompanyi y'indege bayihaye u Rwanda ikugegera muri Kenya, bati izo ba rukaraba ntababonga, bati ntibabarengane aho ngaho, baduhenesha mu bakwe, babasubizayo. Ariko ruda none tusesengure ruda neza uburyo ihagaze. Ruda igiye gutsinda aya matora. Yakubwiye ntubizi. Ruda igiye gutsinda amatora ku mugaragaro. Kandi ariko batazemera ko muhagera. Oya. Erega muhageze. Rwanda Tribune warayisomye, ikinyamakuru? Narayisomye rwose. Yanditse gute? Nta nkuru yanjye y'inyandiko banditse n'ijwi bakarisohora. Sesengura ibintu twavuganyemo Ikibazo twumva. bafite, bari kwicara bakareba mu ruziga rwa politiki external ubarusha imbaraga, kuko ufite opposition y'indyamunyu yakangutse. Imbere mu gihugu hose. Imbere mu gihugu. Simbarusha ingufu, sinakanguye bose. Bakabona n'abari bagisinziriye. Ku butaka nabizeze ko nzayimaraho no ku mazu. Oya, si no ku butaka gusa, bari kubona abantu uko bari bameze 2017, ubu uri kugenda uko umunsi uza, event iba, baba affaibli nyine, babatakaza imbaraga buri munsi. Babatakaza. Nicyo kibazo gihari. Ariko Biyizira muri ruda. imbaraga wari ufite 2017 ubu zarikubye, kuko buri munsi bari kugenda bakora ibikorwa bibasuka hanze, ariko biguhesha ikuzo wowe, kibasuka hanze kiguhesha ikuzo wowe. Abatuye umuntu, iyo twicaye tukazisengura, tubona ariko turusha imbaraga hanze no mu gihugu. Internal and external, muri internal affairs and external affairs. Bagahita bashushanya uruziga. Bati mu ruziga rwa geopolitike mu Rwanda. Geopolitike ni iki kutarize? Geopolitike ni imisesengurire ya politike, ariko uyihuje n'imiterere y'iyi si. Uvuga ati u Rwanda ruri mu majyaruguru, ariko na politike yarwo ijya gusa n'iy'u Burundi. Ubu rero iyacu imeze nk'iy'Uburusiya na Ukraine. Amerika iri kubona, ikabona iri muri centre, akabona Putin nawe ashaka kubazana, ariko Putin akaba azi yuko Amerika yanyuze muri Ukraine iri kumuzahaza. Nawe rero bari kubona uri kuvugira mu Rwanda, ariko bikumvikanira mu Bubiligi. Mbese mu Bubiligi. Navugira mu Rwanda bikumvikanira i Roma mu Butaliyani. Bakavuga no Bakajya muri kumva UN. No muri UN numvikanye, Germany, France. Ntabwo tubona Barafinda wicaye mu ntebe. Ariko Great turi Britain. Ariko turi kubona Tshisekedi US. ari kuvuga.